harya kanyo ngongo iki ibyo nibyo nanga ariko ryo yo stringi yawe oya yawe niwe turimo kuvuga nawe kufita kabuno gato wayishije ndakubwende naba ababifite nibo bashya mu yose strimfusha yo strimfusha rero nabo nagira siri wati strimfusha stru ngoni stringi ni bari stringi yizi strimfusha na kindi Kayimbaye impundu Ariko se nanone ngo guheruka ku munzani wari ufite ibiro bingahe Ndi nyama se urampima Ibiro bingahe ndi birayise Nta kintu imwe nifuza icyamukabona ko nahindutse Ibyo byo kumpira ku munzani rero nabo ngiye ndi birayise ndi bijumba nabo Ariko wabyivugiye ngo warananutse No ibyo ngiye za kilogramu zijya hehe Mu bice 63 na 6 Abivuze ngo Abivuze shebundi Ejo bundi nibwo yesaye yabivuze Singi ibyo Yaravuze ngo nubwa burahama tatuzi Isahere nkakwende Aravuga ngo imana Ni data Ubwo sozagira umunwa kugeza rya Kandi ngo ubwabavuga butumwa ari kutugira inama gutya Shishikariza n'abajeni muri hano kurongora Kuko aba bakobwa mubyinana ntabwo ari abo nyoko na so babyaye ni mwose ibere rimwe mubaterete mubarongore mu izina rya Yesu Ariko abasore ngo turagirwa inama imeze itya mu bantu twa gutume generation imwe ujye muhanza mu bitekerezo neza cyane Njye bene imana amazani maze kumva amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ateganya nemeye nta gahato ko nzabanza kubitekerezo neza mbere yo kujya ngo gusezerana Fuck you, motherfucker. Inka zitashe, uze kuza twisasira makoma twiyorosa ingutiya. Ayi mama we, winyirigita dore iwacu barandora. Murakoze cyane yari njye wasamye byo. Kumbe, this has been the game. Aye. What did you just? Kumbe, this has been the game. So it is a game now we know. Uri kiwelewe, ubara, ubusu zamuka, uzavuga. Ini wajenda wa hiba hiba ya kwa. Umbwa. Aringe wa samne jo. Debu kunu mbivuga.